The Zoom TV 24. Yes, nkuko mutubona The Zoom TV 24, turi kumwe n'umusaza. Umusaza bigaragara ko akuze cyane. N'umusaza nakunze kubona agenda mu rugendo rw'amaguru kuva kuri aho bita mu Rwampara abahazi aha twongeye guhurira ni mu Kiyovu hari ku nshuro ya gatatu twongeye guhura muze turagenda tuganire amatangira mutwibwira mutubwire mwitwa abandi gye nitwa Gakwanje Gakwandi Aristark muze twahuye twakunze guhura cyane ugenda n'amaguru mbese nuwo muhuye ukamusaba watubwira ubuzima bumeze buti ubuzima ntabwo bwifashe neza muri byose ntabwo bwifashe neza ngize kuba nshaje kandi nkagira n'imibereho itanwe idakwiye wenda mu gutangira twakwibaza utuye he uri muntu ki ese yagira abantu mu bana wenda bakwitaho kugira ngo wenda unasaba iki kuko utubwira ngo ubuzima ntabwo bumeze neza byagenze ute wenda kugira ngo ubu uburi wenyine kugira ngo mbe ndi jyenyine gihe navuye ahandi mva i Bujumbura nagiye mu 1959 ndi muto cyane mfite imyaka 13 ubwo rero n'uwo twashakanye twabanye nawe twagarutse turi kumwe yaritabye Imana abo twabyaranye ni abana batatu umukobwa n'abahungu babiri babiri bari Bujumbura umwe ari ahantu bita Ubuvira ubwo ni muri Congo hafi ya Bujumbura cyavuze ikiyaga cya Tanzania Tanganyika maze umuntu yakwibaza mubayeho mute ubundi mu buzima bwanyu busanzwe kurya mu rya mute mubaho mute ko dutemberana wambwira ati mbaho njyenyine ubayeho ute njyewe mbayeho uko bimeze kandi ariko kandi simburaho ndyama urumva ndahantu bishyura umurenge unyishyurira nkaryama kandi bakaba bateganya yuko bazampabomba kuvuga ngo kugeza ubu aho uba ni ahantu umurenge kwishyurira banyishyurira kugeza ubu uriki guhangayika bateganya yuko bazashakira aho bomba batuza tuganira bavuga bati ubuzima ntabwo bunyoroheye kuko ubona kugenda usaba muhisi n'umugenzi by'ukuri ubuzima ntabwo bunyoroheye urazi ibyo ibyo mu mujyi ni ibintu bishakwa n'amafaranga udafite amafaranga dushobora kubona icyo urya ariko iyo ngendagenzi mu bantu barampa bakamfasha nkabona icyo ndya mbese nkabona n'agafanta muri uwo mwanya uko imibereho yanjye imeze kuvuga ngo utunzwe no gusaba abantu gusaba abantu ubwo buzima se buba muti kuko wenda buri munsi uko abasabye ntabwo baguha nko ku munsi wenda bigenda ute iyo wenda usabye ntuyabone ibirahuri uraburara cyangwa ukabwirwa iyo nsabye tuvuge naje nk'umunsi nkabona nkuma mbese nk'ufungurira ubwo ngubwo ifunguro mba ndifite urumva ibindi byose naba nananiwe kandi kugendagenda nkaguma hamwe kuko nizeye imana byose ko niyo ibishobora mu tugari mu midugudu aho muba mutuye haba hari inzego za leta ziba zikwiye gufasha abatishoboye wowe nta cyiciro bagushyizemo ku buryo bavuga ati uri mu cyiciro cya kangahe gikwiye gufashwa bakakugezaho ibiryo wenda byo kurya udufaranga two kugufasha tundi izo gahunda ntabwo zirabageraho icyiciro ndagifite ndi mu cyiciro cy'abambere ubwo cy'abatishoboye ntibabafasha wenda se kumfasha
baramfasha ariko nubwo bamfasha insufiza bitahagije ubwo bagwa nk'iki ngo bagufasha nk'iki uburyo uvuga ati ibi ntabwo bihagije nge nkurikije wenda n'ubuzima bwo muri Kigali mba nkwiriye n'utu tuntu tundi ku ruhande utuntu tundi urumva si byose ibyo nabaga iyo mbonye bamfashije mbona ko bihagije nta kindi ubwo bagwa nk'iki wenda tuvuge ku ruhande rw'inzu wenda ibyo kurya hari ikintu bagufasha ku ruhande rw'inzu inzu barayinyishyurira no igisubiriye kandi nanone bampa imfashanyo imfasha tuvuge nimba ari nk'ibihumbi birindwi bashobora kubona urumva ese kubona y'ubwanjye sinshoboye kugira ngo ibihumbi birindwi nagira icyo nyakuramo ndayacuruza ngira gute ingufu ntazo ingufu ntazo nta nakuzukuru uharyirwa nta nakuzukuru mfite ino mbese muri make urumva ariko rero ubuyobozi tubibwe ubuyobozi baramfasha kuri ubwo buryo wenda muzehe tugana ku musozo ni iki usaba ni iki cyagukorerwa kugira ngo umuntu w'umusaza wenda were gutungwa no gusaba abantu wenda ukavuga ati ubuyobozi wenda ku bintu byamfashaga ni nk'amafaranga ngaho ubona wenda bwakongeraho ariko ubeho nk'umusaza w'umunyarwanda wishimye uba mu rugo udatunzwe no gusabiriza nk'ikintu wagufasha wenda uvuga ati sinzi niba yaba ari nk'amafaranga ubona yaba ari nkangahe cyangwa se abandi banyarwanda aho utuye bagufasha iki kugira ngo wenda ubere kuzagenda usabiriza cyane ko kubura leta y'u Rwanda yanabiciye none se ku bundi nagira ngo ahubwo niwe ushobora kumfasha kuri ubwo buryo none se ese uwamfasha cyangwa se bagufasha twagufasha rwose twese reka mu Rwanda turi miliyoni 16 turi benshi we nk'iki we nk'urugero mu mafaranga wenda baguhaye cyangwa mu dukoresho baguhaye aravuga ati hashobora kuba kuri buri kwezi wenda bagiye bampa ibihumbi 50 ibyo bihumbi byamfasha sinsabiriza wenda nkaguramo ako gakoma ibyo si urabona yuko ibyo bihumbi 50 leta yabimpa oya we ugereranyije ntibyo ukenera kurusha ibyo by'abandi baba leta yabimpa yabiguha uri umuntu utifashije muzehe yabiguha leta n'umubyeyi yareka leta nayo ifite umubare wayo ishobora gukoresha rero si ishobora kuyitegeka ngo iramfasha gutya iramfasha gutya aho ngaho niho ntashatse kugira ngo none se muze wenda ufashijwe ukabona ibyo ntekereza ko wenda iyo usabye ntabwo ubona ibihumbi 10 ushobora kubona n'igihumbi cyangwa ukanayabura ubuzima bwo gusaba nawe ntekereza ko utabwishimiye ntabwo ubwishimiye se n'intege ntazo mfite none se ibyo bihumbi 10 se mu gusaba ninde abimpa se ninde yabimpa ibihumbi 10 none wenda muze nyine icyo nashakaga kubaza wumva bagukorera iki kugira ngo uranisaziye burya nta mpamvu yo kugenda ku muhanda usaba si wundi wagize ngo wanabikora kabiri cyangwa gatatu wapfa intege nazo ntazo noneho rero icyo mubajije nyine bagukorera iki kugira ngo ure kuzajya ugenda usaba ku muhanda bagukorera iki abanyarwanda muri rusange bakagukorera iki aho utuye hari Rwampara kuko ubuyobozi tuba tubwegereye bwose tukabagezaho ikibazo cy'umuntu wese utuye muri ako gace bagati umuntu akeneye gufashwa ubona ubuyobozi bwa hariya Rwampara bwagufasha iki ukaba umusaza uri gusaza neza urerewe mu rugo utagenda usabiriza wenda tuvuge nk'urugero ibyo kurya ubanza ari byo bikugora ibyo kurya nibyo bingoranye mbese bakubona ibyo kurya ntabwo bazajya gusaba ku muhanda ni ukuvuga ngo ubuyobozi bukora ibishoboka byose n'abagiraneza abandi bakubonera ibyo kurya
Nawe usaze neza. Nawe se nifuza gusaza neza nk'umusaza. None se nifuza kugira nifuza gusaza nawe gupfa. Oya. Simbyifuza ibyo ngibyo. Ariko nawe ubundi kubaho muri ubu buzima ubu kuba wenyine ubanza binagoye cyane. Kuba wenyine. Biragoye ariko kandi ibyo nabigiraho ikibazo namaze kubona ahomba kandi bazahama ibyo byo bazahama gahunda irahari muze rero reka dushimire ubuvugizi bwawe tuzabugukorera vuba aha rwose kugira ngo inzego zibishinzwe zizakugeraho kandi turi umunyarwanda turi abanyarwanda beza afite icyerekezo kandi u Rwanda rukunze turi abana b'u Rwanda u Rwanda ni umubyeyi kugira ngo ubuzima bwawe bizahinduka muze natwe ntabwo twishimira kubona umusaza nkawe yagenda ku muhanda asabiriza kandi nta n'ubyifuza nawe ubwawe ntubyifuza byose yes bashimire namwe mwarimu dukurikiye kuri Dezumu TV 24 ngira ngo ni muri cya gice cyacu aho turibona abantu babayeho mu buzima wenda umuntu yavuga ko bugoyeho gato ariko nanone bifuza ubufasha bwanyu bwacu nk'abanyarwanda uyu musaza rero tuganiye akaba atuye mu kagari na kagari ka Rwampara ni muri Rwampara akagari ka Rwampara umudugudu muze tubwire wenda kugira ngo abantu basaza kugufasha bazabone adresse yose yuzuye utuye muri Rwampara rona jewe hano kimisange kimisange ni hafi ya Rwampara byo byose ubwo tubwira akagari n'umudugudu akagari ni Rwampara ni kimisange kimisange we no akagari kanjye se akutuyemo ako aho ububaye ako ndimo akagari ka kabwira nkore ngo murenge ni Nyarugenge umurenge ni Nyarugenge Nyamirambo umurenge ni muri Kigali cyangwa ndamubwira nkore umurenge wa Kigarama ni muri Kigarama utuye muri Kicukiro ubwo ndi muri Kicukiro utuye muri Kigarama bwera nkori ubwo ni muri za Kimisange ahubwo hari hamwe n'amashuri Kimisange tukura Kimisange ubwo urenze hari kwa Rujugiro inyuma yaho yayo ya midugudu kwa Rujugiro ni hafi hano rwose ntabwo ari kure ukata gutya ukata ukazamuka mbese ahantu manukira kuri ntuze ahantu bita nanga umurimbo ese muze buriya nta n'akanimero ka telefone k'umuntu wenda mwegeranye cyangwa uzi umuntu yaza kubarizaho aje akanimero ka telefone nta k'umuntu wenda uzi nta n'ako wagendanye ariko tuzahagera ubwo nituza tuzabaza nde amazina yawe yombi agacutuyeho amazina yanjye se ntiwayombi gakwandi aristarike ari gakwandi aristarike murakoze cyane muzehe rero kwa nk'uko mumwumvisha akaba atuye muri mu mudugudu wa bwera nkore niba nibuka neza ariko tukaba twiteguye kuzamugeraho namwe mwese dufatanyije ngira ngo tumushyigikire kandi tumufashe abasaza nk'aba banakeneye gusaza burya agasaza neza cyane cyane ko baba bari gukwiye gusazira mu gihugu cyababyaye bagasaza munavuga ko badasaziye ku muhanda kubona umusaza ari kugenda asabiriza ku muhanda rekeza ko yaba ari we n'abandi bitabashimisha naho ubundi ngiye nitwa Didasi n'ibizi iyi ni Dezumu TV 24 hari abandi nawe ubona bababaye tubakorera ubuvugizi kugira ngo bagire icyo babona cyangwa se banabeho mu buzima bwiza ubuzima bwiza tubaho turi abasore tubaho turi abafite imbaraga hari abadafite imbaraga kugeza ubu bigora kubaho uruhare rwawe nawe rurakenewe nawe utarakanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda.